bahise banshyiraho amapingu. Muko ngira amapingu rero urumva ntabundi burenganzira nange ifite ibintu byanjye byose urumva ngiye banyicaje hariya ubundi batangira kujya mu nzu basohora ibintu bajugunya. None icyambabaje kurusha ibindi byose ni ukuntu ibintu byanjye kuba bisohoraga mu nzu aho babishyiraga barunda mayibabo zazaga zigatwara ibizima cyane cyane nk'amasafuriya inkweto n'ibindi zikaze zigatwara ibizima zigashyiramo ibishaje mwahoze mureba hari harimo ibikamambiri bishaje bipfuye n'amasafuriya yatobotse mbese ibintu byose bishaje reba nka biriya bisego bimwe bazanye nyuma bibiri ntabwo nari mbifite sinzi iyo byavuye bidasa nibyo yari afite nibyo nabonye bisa nabyo byaraboze nta na kimwe wahitamo nta n'uwatinyuka no kubikoza urutoki gye natinye no gukora ku kintu cyaho ngo ntavaho nandura n'indwara dore zarateye biriya bintu byaraboze byararangiye nta kintu na kimwe afite nka mare yari afite mare ebyiri nziza nini yari afite amavarize asunikwa basunika n'amapine nta nimwe nabonye bidasa nibyo yari afite nibyo nabonye bisa nabyo byaraboze nta na kimwe wahitamo nta n'uwatinyuka no kubikoza urutoki gye natinye no gukora ku kintu cyaho ngo ntavaho nandura n'indwara dore zarateye biriya bintu byaraboze byararangiye nta kintu na kimwe afite nka mare yari afite mare ebyiri nziza nini yari afite amavarize asunikwa basunika n'amapine nta nimwe nabonye uyu wa kane urwego rw'igihugu rw'umuvunyi rwaje guhesha Mukamasabo Emerita ibikoresho yari yaratswe n'umurenge ni nyuma yaho agiranye ibibazo n'umugabo we ndetse ikibazo kikaza kwivangwamo n'umuyobozi wari umuyoboye mu kigo nderabuzima cya Busanza bakaza kujya mu rukiko bakaburana inzu yari ihagaze agaciro ka miliyoni 40 bakamukorera raporo yuko arwaye mu mutwe byamugizeho ingaruka kuko bamuhagaritse mu kazi mu gihe kingana n'amezi 6 nyuma bakamwongeraho n'andi mezi 2 mu gihe yarasubiye mu kazi amezi 6 ashize bakamubwira yuko atemerewe kongera gukora umubavu nkuko ushimira muri aka kanya avuga ko wamufashije kugeza ikibazo cyo kuri nyakubahwa perezida wa Repubulika nyuma yaho dutangarije inkuru nacyumweru cyashize bahise bamusubiza mu kazi arakora nk'abandi bose noneho ubwo ngubwo nyakubahwa perezida wa Repubulika yaje kubimenya amaze kubimenya abasaba ko bansubiza mu kazi rwose nta gihe cyashize nta n'icyumweru cyashize ntasubiyemo ubwo ndashimira nyakubahwa perezida wa Repubulika umenye ibibazo by'abaturage noneho akadufasha ndetse na n'umubavu TV nawe waramfashije cyane bikomeye kuko rabashije kugaragaza icyo kibazo nayo mfite mu kazi noneho rero ibyo bibazo byabayeho byo kunyita umurwayi nibyo byakomeze kugenda bikururuka bituma n'ibintu byanjye mbyamburwaho uburenganzira bajyanye mu murenge turagira ngo usobanurire abantu ibikoresho byawe byakuwe mu rugo gute kugeza ubwo bigeze ku murenge ibikoresho byanjye baje ngo kutugabanya iyo nzu umuntu ngo agire uruhande ababayemo n'undi agire urwababayemo kubera ko ku muvunyi bari barabaye ko barabonye ko habayemo amakosa bagira ngo nyine bayitugabanye barusubirishe mu rukiko rw'ikirenga batugabanye bakurikize cya cyemezo cy'urukiko rwisumbuye noneho rero birangiye ubwo ngubwo baraza haje abayobozi ba polisi mu rwego rw'akarere haza umugoronome w'umurenge ni nabo bari bahari bazana n'inkeragutabara arizo zasoraga ibintu mu nzu baje icyo bari bambwiye kuza gukora sicyo nabonye ahubwo barambwi nsotse nje kubareba bahamagaye bahise banshyiraho amapingu mukongera amapingu rero urumva ntabundi burenganzira nange ifite ibintu byanjye byose urumva ngiye banyicaje hariya ubundi batangira kujya mu nzu basohora ibintu bajugunya none icyambabaje kurusha ibindi byose ni ukuntu ibintu byanjye kuba bisohoraga mu nzu aho babishyiraga barunda mayibabo zazaga zigatwara ibizima cyane cyane nk'amasafuriya inkweto n'ibindi zikaze zigatwara ibizima zigashyiramo ibishaje mwahoze mureba hari harimo ibikamambiri bishaje bipfuye n'amasafuriya yatobotse mbese ibintu byose bishaje reba nka biriya bisego bimwe bazanye nyuma bibiri ntabwo nari mbifite sinzi iyo byavuye ibutsa abantu ibi byabaye ryari mu mwaka ibi bintu byabaye mu kwezi kwa 9 kuteki 13 kwa 2015 iki kibazo cya Mukamasabo Emerita cyamugizeho ingaruka kuko yamaze amezi 6 yose adakora yaragizwe umusazi n'ibitaro by'indera kuri raporo yatanzwe ku itegeko ry'uwari umuyobozi wa Minisiteri y'ubuzima nari mbayeho nabi cyane kuko hari n'abanyamakuru baje kubibabaza ariko gitifu yavuga ngo bazamfasha ngo bampe ubufasha ariko hagati aho ngaho ntabwo yigeze nankurikirana ngo amenye aho ndi abaturage b'i Kanombe nibo bampaga imyenda nararagaho hasi
maze narivuga bari baba maze kumpemba nkodesha inzu y'75,000 nkajya ndaramo n'abana banjye ndetse bigeze aho uwo mugabo aza kungambanira ku muntu waho nari nkodesheje ahita yinsakamburiraho ni ukuvuga ngo narananyagirwaga noneho byongeye namaze amezi atatu nyagirwa inzu barimo kuyisubiramo bayubaka Mu yindi myanzuro yafashwe nuko Mukamasabo yakumvikana n'ubuyobozi bw'umurenge byaba bitabaye ibyo ngibyo akitabaza inkiko zikamufasha kumuhesha ibikoresho bye ubuyobozi kandi ahangaha nabwo buvuga ko ngo bwamumenyesheje ngo aze gutwara ibikoresho ariko Mukamasabo Emerita ntiyemeranya nabo kuko avuga ko nta wigeze abimubwira ko ngo kandi atari bwange kuza gufata ibikoresho bye Rumaze iminsi Ntagwabira Sarafe waje uhagarariye urwego rw'umuvunyi avuga ko mu bikoresho yari yagaragaje hari ibyabonetse ariko hari n'ibyabuze Mukamasabo Emerita akagaragaza ko nawe afite urundi rutonde rw'ibikoresho yari atunze ngo mu gihe ibi bikoresho byazanwaga ku murenge bitigize bibarurwa iba ariko bitigize bibarurwa uyu muyobozi waje ahagarariye urwego rw'umuvunyi avuga ko nta bubasha bafite bwo kubyemeza ko byazemezwa n'urukiko mu gihe yabiregeye umwe mu mwanzuro twafashe nuko kuba atemeye kubifata mu buryo bimeze uyu munsi kuko hari ibyangiritse mu byukuri nkuko hari n'ibishobora gukoreshwa uko biri ariko ntabwo ari urwego rw'umuvunyi muri manda rufite ntabwo rwagena indishyi cyangwa ikindi ibyo bigenwa n'urukiko kandi ibitabonetse ubuyobozi bwagombye gushaka uburyo bubisubiza ariko ibyabonetse kubera ko inzego zigaragaza yuko zamutumyeho kugira ngo azabifate mu gihe gikwiye ntiyabifata ariko ubuyobozi nabwo byagaragaje ko intege nke zo kuba zitarabitse neza ibikoresho byafatiriwe si no gufatirwa ibikoresho byavanywe mu nzu bikabikwa ku murenge byagombye kuba bigaragara so niyo mpamvu twavuze yuko mu gihe cyose we adashobora gufata ibyabonetse noneho ngasabe ubuyobozi bwabibitse kuba bwamwishyura ibitabonetse niyo mpamvu twakoze iriya raporo mwabonye icyo gihe yaberegera hamwe mu rukiko bigafatirwa umwanzuro icyarimo turagira ngo namwe muduhishisho mu byukuri hari ubyibikoresho mwabibonye mwebwe mukurikije ibyo yanditse n'ibyo mwasanze ibyo reka mbisobanure muri ubu buryo ibyo yanditse birenze ibyo twabonye ni bike kubyabitswe n'ubuyobozi nibyo ngibyo twabasha gutangaza kuko Ibi bikoresho bikaba byarafatiriwe mu mwaka w'2015 bikaba byari bimaze imyaka 4 bibitse mu bubiko ubw'umurenge Mukamasabo Emerita havuga ko ibi bikoresho bye babizanye byuzuye fuso ariko kuri ubu ngubu hakaba harimo ibikoresho bimwe bitigeze bigaragara nkuko twakomeje gukora ubuvugizi kuri iki kibazo Mukamasabo Emerita harifuza ko umukuru w'igihugu yakongera agakora ubuvugizi ibi bibazo bigakemuka dore ko yagize akarengane Mwiriwe neza mama. Mwiriwe neza. Namahoro. Namahoro. Buhoro. Mwatangira mwibwira abantu bateze amatwi cyangwa bareba umuvu TV online. Yego murakoze cyane nitwa Nyirandame Donata. Amagambo dushaka kubwira abayobozi bayatubaza nuko Emerita Mukamasabo ndamuzi cyane bihagije twarakoranye nk'umuganga ku muganga twarakoranye karuruma dukorera umugabo witwa Alexis Mutabazi. Turaziranye rero si ukuvuga ngo wenda ngo muziho ko ari uwo hirya ari uwo hino ndetse angira umubyeyi nanjye nkamugira umwana we utarajya kure utuye muri uyu murenge wa Masaka yewe ntuye mu murenge wa Jari ariko niho yakoreraga nanjye ariho nkorera mbere yuko yimukira mu murenge wa Masaka wa wigeze ugera mu rugo iwe iwe narahageraga naranamurwazaga iyo abagarwaye nkamumesera nkamwoza nkamutekera ibintu byose ndabizi umutungo yari afite ujyanye n'ibikoresho by'urugo ndawuzi wose icyantangaje nuko nibyo nabonye bidasa nibyo yari afite nibyo nabonye bisa nabyo byaraboze nta na kimwe wahitamo nta n'uwatinyuka no kubikoza urutoki gena atinye no gukora ku kintu cyaho ngo ntavaho nandura n'indwara dore zarateye biriya bintu byaraboze byararangiye nta kintu na kimwe afite nkamare yarafite mare ebyiri nziza nini yarafite amavarize asunikwa basunika n'amapine nta nimwe nabonye yarafite televiziyo ntayo nabonye n'ibikoresho bijyanye na televiziyo ntabyo nabonye kandi twajyagayo tukareba imiziki tukareba amashusho tukagira gute tukumva turanezerewe ibyo byose banze no kubitwereka abana tubwiye ngo nituve muri kontinere ahantu basize ibyo ngibyo tujya ahandi babitwereke tugezeyo baratubwira ngo babibuze
tukibaza byagiye hehe bigira amaguru biraguruka bifite amababa ikindi cyakabiri ibitanda twabonye nta na kimwe gifite ukuguru nta na kimwe gifite urubaho intebe zose zaracitse imisego yaraboze reba ibintu bimaze imyaka 4 n'igice hafi 5 ibyo bintu so babimuhangwa bigira ati nta kintu yabona yabikoza mu byukuri ni iki cyatumye uyu munsi ureka akazi kawe kavuga uti reka nje ngende nje kureba mu emerita ni iki cyatumye mu byukuri uzana nawe aha yangaha yaraje kugira ngo areke abone ibikoresho bye icyatumye nzana nawe nagira ngo nemeze ibyonzi nibaza kumbaza mbyemeze ko mbizi kandi nanarebe mu byo bari bumwereke niba koko ibyonzi birimo ibyo nabonyemo nzi birumvikana ko atari byose byabuze ariko ibyabuze nibyo byinshi kubyabonetse noneho nibyabonetse ntabwo twabyemeye kuko nta na kimwe wabasha kwambara nta n'umwambaro twabonye imyambaro emerita yarafite yose amansambure y'amajipo n'amashati amakanzu meza udukote inkweto nyinshi cyane yasimburanwaga nta nimwe twabonye kubgawe wowe nk'umuntu waruhari wabonye ibikoresho uburyo bimwe byamuvuga uti byangiritse ukurikije n'uburyo wayibonye ukanavuga uti yarafite byinshi hari byo tutabonye urabona wowe iki kibazo umwanzuro wacyo wabuwe umwanzuro wacyo nk'umurenge wabifashe ukabibika ukabihunika bimwe muri kontineri ibindi bakabicagura bakabijyana aho tutabonye tutanarebye batigize banatwereka biragaragara ko babizi neza bagomba gukora uko bashoboye kose bakabikorera umubare bakabiha agaciro bakamwishyura uhereye ku kintu n'ikindi ku kintu n'ikindi bakamwishyura ku bintu byaboze ntaho yaba kibijyanye biriya ni ugutwikwa biriya byatera indwara ntacyo bikimaze hari imyanzuro yafashwe n'urwego n'abakozi abakozi babiri b'urwego rw'umuvunyi bafatanyije n'ubuyobozi bw'umurenge wa Masaka hari imyanzuro bafashe ngira ngo wayikurikiye waruhari hari yo wanenzemo iyo nanenzemo ni ukuvuga ngo azajye mu rukiko azabajya mu rukiko gukora iki ko bazi yuko nta bufasha bamuha azajya mu rukiko gukora iki kandi mu rukiko yigiyeyo hari garama baguca no kwirirwa ku musozi inzara ikamwica inyota ikamwica azabajya mu rukiko kubera iki kandi umurenge narwo ari ubuyobozi bwakagombye kubikumiriraho ngaho mu murenge bagakoresha kuguteranya ibyo bikoresho byose abura kiziko afite n'inyandiko yabyo bisohoka yarabyanditse inyandiko irahari bakabiteranya tukabiha agaciro nk'abantu bafite ubwenge twamara kubiha agaciro bagakora totali y'amafaranga bigomba kwishyurwa bakayamwishyura akajya kwishakira ibindi none uravuga uti umurenge wakagombye gushaka ubushobozi ukabiteranya ukabigura ukabimusubiza mu gihe uyu murenge waba utaguze ibikoresho bye ngo bimusubize wewe wumva umwanzuro wabo umwanzuro numva nuko nka perezida Nyakubahwa Kagame Paul yabyumva nawe akagira icyo abwira umurenge icyo ugomba gukora akababwira ati uyu muntu muramuzi bati turamuzi uyu muntu ihohoterwa yagize murarizi yego turarizi ni mu mwishyure rero ndabitegetse nka perezida wa Repubulika kuko tumuzi nk'umubyeyi kandi n'ubu azakomeza kutubera umubyeyi nta n'umunsi n'umwe turamugaya kuko ibyo adukorera ni byiza ni nk'iby'umubyeyi wabyaye uzigise cy'umwana murakoze cyane turabashimye kandi ikindi nabwiye executive w'umurenge namubwiye nti niki gituma muri kohereza emerita muri mu rukiko nkaho mwebwe mwananiwe kubikora ko mwabashije kuza kubikuza mu nzu niki kibananiye kugira ngo mumwishyure kandi ni mwebwe mwatumye bibora mwarangiza mukavuga ngo mwohereje ibaruwa ngo ku kazi ko aho akorera kandi umutitireri wari uhari atarumvikanaga na emerita bitewe naho umugisha ko yajyaga kugambana kuri uwo mutitireri kugira ngo bange emerita nibamara kumwanga bamukorere ibintu bya politike bamubeshyera ko bamweretse iretere ngo yanze kuyisinya ni gute wampa ibyanjye nkanga kubifata birashoboka ubwo se naba mfite ubwenge bumeze nk'ubwuntu umuntu udafite mu mutwe naba se mfite ubudebilite emerita afite ubwenge yarajijutse yarize arasobanukiwe nabo ntabwo yari kubona ibintu byabibonye neza ngo abyange ahubwo bakomeje kubifungirana banga kubimuha kugira ngo bizabore abure intama n'ibyuma ariko nk'abayobozi bakuriye abandi babyumve bazabyumve neza bafashe emerita mukabasaba kuko natwe kuba twiriwe hano dufite ingo zacu dufite imirimo yacu dufite abana bacu twakagombye gutekera nk'ubu nkanjye inzara iranyishe niriwe hano sinigize ngo n'amazi hejuru yuko nashatse gukiranura umuvandimwe wanjye cyangwa umwana wanjye ngiye mufata nk'umwana wanjye kuko angana abana banjye nanjye mfite abakobwa bangana na Emerita bafite abana ubwo mfite abuzukuru
biragaragara rero ko Emerita agomba kurenganurwa kuko yararenganye cyane uwana bivuga ntiyabirangiza birarenze generababaye kubona ha umugisha atinyuka kurya Emerita gutya n'ukuntu yajyaga mbwira ngo Emerita ndamukunda ntacyo nzamuburana iriya nzu Emerita yubaka ndabizi yabona nabagurije amafaranga 50,000 baje kumbwira ngo niyo babura ngo ninyabagurize ndayabaguriza kuva iyi myaka yose irangiye nti barayansubiza kubera amatiko yabaye menshi uretse nayo ngayo hari n'igihe bazaga bakanyaka nka 20 bakanyaka nk'icumi nkaba ndayabahaye nkavuga nti ni abantu bazima bazayansubiza bivuze ngo ibibazo byose nawe wabihombeyemo kuri ayo wari wabahaye umva narahombye cyane ariko icya mbere nahombye nuko nahombye mu Kamasabo akaboko barakavunye amenyo barayakura hejuru yo kumumenasa cyane ngo agire ubwoba batoroke cyangwa yiyahure cyangwa se aceceke aburizwemo cyangwa umusazi ku gasozi ariko twagumyije kumuba hafi turamukomeza turamukaruma turamubwira tuti humura hari igihe imana yo mwijuru isumba byose ireba n'ubu kuba ariho niyo n'umuyobozi wacu mukuru perezida wa republike yarakoze cyane abasha kutuba hafi mu bihe byose murakoze cyane namwe murakoze Il faut s'en aller, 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 il faut s'en aller
bibitswe muri konteneri iri ku murenge wa Masaka hasuzumwa inyandiko mvugo iriho lisiti y'ibikoresho byavuye mu nzu lisiti yasinyweho n'abari bahari bakurikira aribo Ndatsikira Theonest Sedo Gako DPC wa karere ka Kicukiro komanda wa station Masaka DAF w'umurenge wa Masaka n'umuyobozi w'umudugudu wa Rebero. Nyuma yo kuganira ku gikorwa cyo kumenya ibikoresho bibitse ku murenge, intumwa z'urwego rw'umuvunyi zasabye Mukamasabo Emerita niba ibikoresho byabonetse ashobora kubitwara, avuga ko atabitwara kubera ko ibyanditse byabitswe ku murenge byangiritse, kandi ko ibyo umurenge wabitse babitwaye adahari, ku buryo hari ibikoresho bye bitanditse kandi yari atunze.
nyuma yo kuganira ku bikoresho byabitswe ku murenge wa Masaka bimwe bikaboneka ibindi bikabura Mukamasabo Emerita yasabye ko bihabwa agaciro akabyishyurwa hakiyongeraho nibyo batanditse Mukamasabo Emerita we akagaragaza listi y'ibikoresho bye byari mu nzu asaba ko byose yazabyishyurwa ubuyobozi bw'umurenge bwasobanuye ko ibikoresho byakuwe mu nzu byari mu rwego rwo gushyira mu bikorwa irangiza rubanza ryari ryarakozwe ariko yaranze kuva mu nzu yatsindiwe ibikoresho byagaragaye muri konteneri hakurikijwe ibyanditswe ibyabitswe icya mbere utudobo duto dutandatu habonetse tune matora eshatu zabonetse ko ari eshatu amakara igice cy'umufuko cyabonetse sheze umunane habonetse sheshatu ebyiri zidafite umusego wo kwicara n'imwe yavunitse igifuka kirimo ibikoresho utubido duto icumi habonetse utubido umunane hari utubido umunane tutari mu gifuko indobo isukari umuceri n'isabune imwe ntayo porte manger ntayabonetse ibitanda na kimwe cya rasoro ni ibitanda bibiri kwiyongeraho kimwe cya rasoro uko bitatu byabonetse velomoteri imwe twayibonye kasike zishaje ebyiri zabonetse imbabura ntoya ebyiri zabonetse udusafuriya dutanu twabonetse isanduku irimo imyenda imwe ntayo amajerikani manini atatu habonetse abiri akavarisi karimo amadosiye kamwe ntako amabase abiri yabonetse terimusi imwe ntayabonetse ijage ntayabonetse ibikoresho byo mu gikoni ntabyo ariko twanditseho ko nta n'umubare wagaragajwe muri iriya nyandiko imyenda ifunze mu kava ubwo nabyandukuye uko byanditse muri iriya nyandiko mvugo imyenda yarimo ariko yongeye gufungwa uko twayisanze imyenda n'inkweto bifunze mu gikapu ntacyabonetse igikapu kirimo kuvureri ntacyabonetse agakapu karimo ibiribwa bitandukanye ntakabonetse utumeza tubiri dusa indobo imwe yabonetse supanete eshatu zishaje kuri supanete eshatu habonetse imwe igipfunyitse televiziyo ya puce 14 sharpe ntayabonetse electeur alipu imwe ntayabonetse stabilisateur ishaje ntayabonetse ampli super numero 1 ntayabonetse nyuma yo kubona ibikubiye mu mbonerahamwe iri haruguru no kubyemeranywaho Mukamasabo Emerita yasobanuye ko ibyo bikoresho atabitwara ahubwo ko asaba gusubizwa ibikoresho bye byose uko yabishyize ku rutonde yafotoje ruri kumugereka imyanzuro yafashwe Mukamasabo Emerita yanze gufata ibikoresho byabonetse ubuyobozi bw'umurenge wa Masaka n'abari bahari bemeranyijwe ku bikoresho byabitswe ku wa 13 hari byabonetse nk'uko biri mu mbonerahamwe iri muri iyi raporo kandi ko ibitabonetse nabyo byagaragajwe ubwo nagarakeho ngo byagaragajwe muri iyi raporo abari bahari bose bemeye gushyira umukono kuri iyi raporo ibikoresho Mukamasabo Emerita yabonye akanga kubitwara kuko byangiritse yagiriwe inama ko azabiregera urukiko rubifitiye ububasha kimwe n'ibikoresho byanditswe ku wa 13 z'ukwa 2015 byabuze n'ibindi bikoresho avuga ko yari atunze bitanditswe babisohora mu nzu bikorewe i Masaka ku wa 12 z'ukwa 3 2020 icyitonderwa iyi raporo ikozwe mu nyandiko enye z'umwimerere ubuze inyandiko enye z'umwimerere imwe ni y'urwego rw'umuvunyi indi ni y'umurenge indi ni y'umutekano indi ni ya Mukamasabo Emerita sebyo buri mwe aratwara iyi ntuza ye turagira ngo bihangane n'izira raporo nge nitwa rumaze iminsi ntago yabera Serafin ndi umukozi w'urwego rw'umuvunyi
umuyobozi w'ishami rishinzwe gukumira no kurwanya akarengane mu rwego rw'umuvunyi. Ngira ngo mwaje hano mu buri iki kibazo cya Mukabasabo Emerita mwarimuje kumuhesha ibikoresho. Ntabwo ari kumuhesha ibikoresho, hari ibyo atemeraga ko bafashe bamusohora mu nzu yaburanye arayitsindirwa. Ibikoresho rero kugira ngo babivanemo babivanyemo ku ngufu babibika ku murenge, wakavuga ko ibyo banditse atari byo. Twe twaje kureba ko ibikoresho byo bafashe byibura ko bihari akaba yabisubirana, ibindi ntabwo twagendera ku byo avuga ko atunze, ahubwo twe tugendera ku nyandiko yakozwe n'inzego z'ubuyobozi kandi zibifitiye ububasha. None iki kibazo cy'uko urutonde afite bw'ibikoresho yari atunze n'urwo babisohoye rutabura, iki kibazo murabihuza gute kugira ngo ibikoresho hagire umwanzuro ufatwa ibikoresho nyizina bigomba kuboneka? Twe ntabwo twabasha kubihuza kubera ko ntabwo duca imanza. Twe twarebye igikorwa cyakozwe n'inzego z'ubuyobozi, kuko iyo urwo rw'ubuyobozi rurenganyije umuturage nirwo tureba. Ntabwo twareba rero ibyifuzo by'umuturage, kandi hari inzego z'ubuyobozi zafashe inyandiko mvugo y'ibyavanywe mu nzu, akaba ari byo twagombaga kureba niba bihari akaba yabisubirana, ariko n'ubundi ibyabonetse ubwabyo ntabwo yabyemeye kubisubirana. Mu by'ukuri nk'ijisho ry'umunyamakuru uko twabashije kubibona, twabonye ko mu by'ukuri hari ibyangiritse ku buryo bashobora kubijyana bikaba wenda ntacyo byamufasha. Iki kibazo cyo kizakemuka gite kugira ngo ibikoresho nyirizina biboneke? Umwe mu mwanzuro twafashe ni uko kuba atemeye kubifata mu buryo bimeze uyu munsi, kuko hari ibyangiritse mu by'ukuri nk'uko hari n'ibishobora gukoreshwa uko biri, ariko ntabwo ari urwego rw'umuvunyi muri manda rufite, ntabwo rwagena indishyi cyangwa ikindi, ibyo bigenwa n'urukiko. Kuri ibi bikoresho hari ibitabonetse, hari n'ibyo yavuze ko atabijyana kubera byangiritse. Mu by'ukuri abantu bakurikiye Umubavu TV Online, ninde wagena ibi bikoresho akabibona? Ni uruhe rwego yabibaza bibaye ngombwa ko hari ibyo yishyura? Ubundi ibitabonetse ubuyobozi bwagombye gushaka uburyo bubisubiza, ariko ibyabonetse kubera ko inzego zigaragaza yuko zamutumyeho kugira ngo azabifate mu gihe gikwiye ntiyabifata, ariko ubuyobozi nabwo bwagaragaje ko intege nke zo kuba zitarabitse neza ibikoresho byafatiriwe si no gufatirwa ibikoresho byavanywe mu nzu bikabikwa ku murenge byagombye kuba bigaragara. So niyo mpamvu twavuze yuko mu gihe cyose we adashobora gufata ibyabonetse, noneho ngasabe ubuyobozi bwabibitse kuba bwamwishyura ibitabonetse. Niyo mpamvu twakoze iriya raporo mwabonye, icyo gihe yaberegera hamwe mu rukiko bigafatirwa umwanzuro icyarimwe. Turagira ngo namwe muduhe ishusho mu by'ukuri hari iby'ibikoresho mwabibonye mwebwe mukurikije ibyo yanditse n'ibyo mwasanze? Ibyo reka mbisobanure muri ubu buryo. Ibyo yanditse birenze ibyo twabonye. Ibyo twabonye ni bike ku byabitswe n'ubuyobozi. Nibyo ngibyo twabasha gutangaza, kuko ibyo twabonye ni bike ku byanditswe n'ubuyobozi ko byabitswe. Ibyabuze ntabwo tuzi aho byaburiye, ariko ubwo urumva byaburiye mu maboko y'ubuyobozi. Ibyo we yifuza avuga ko yaratunze ntabwo twabigereranya, ko ntabwo twari duhari ibintu babisohora mu nzu. Kugeza ubu ngubu wenda kugira ngo musobanurire abantu ni uruhe rwego yakwiyambaza ashatse ko twabyanditse mu mwanzuro wa kane, ni umwanzuro ni uko haba kubera ko yanze gufata ibikoresho bye uko biri ibyabonetse, akaba yasabye yuko babiha agaciro ubwo bakabimwishyura. Ubwo ibyo byose kuko urwego rw'umuvunyi ntabwo ari rwo rugena indishyi, yabiregera mu rukiko, urukiko akaba ari rwo ruzagena indishyi ikwiye kuri ibyo bikoresho bye. Ubundi ibi bikoresho ni bande babikwiye mu rukiko? Nabisobanuye ubwo muri raporo birahari, hari inzego z'ubuyobozi zihagarariwe kandi ni inzego z'ubuyobozi zemewe mu Rwanda. Harabibajije bate se
gusubira mu nkiko kikaba cyakemuka kidasubiye mu nkiko niyo mpamvu namubwiye ngo nasabe ubuyobozi kubyanditswe bibura abyishyurwe ibyangiritse nabyo asabe yabikoranaho ubwumvikane n'ubuyobozi n'ubuyobozi bw'umurenge hamwe n'ubw'akarere ntabwo ari ibintu bigize byo guhishana ubuyobozi bw'umurenge n'akarere bwamufasha kugira ngo icyo kibazo kibe cyakemuka cyane cyane ku bikoresho byabuze byarabitswe ariko ku bikoresho byavuga batigeze bandika yaratunze ibyo n'urukiko byanga byakunda rwomba kubigenda ntabwo n'urukiko n'urukiko bye byakuwe mu nzu aho yabaga ntabwo twebwe tubyinjiramo cyane ari buze kuza kubyisobanurira uburyo byagenze ngira ngo araza kuza no kutubwira hari imyanzuro imwe abayobozi bari baje bahagarariye urwego rw'umuvunyi bafashe ngira ngo ikiduteranyije no kugira ngo atubwire imyanzuro uko yayumvise mbese agira icyo yongeraho bitewe n'iyi myanzuro yumvise ariko ndagira ngo atangira twibwira nitwa Mukamasa Emerita nitwa Mukamasabo Emerita ngira ngo hari abantu batazi neza tuvuze ngo ni ikibazo cy'ibikoresho byawe byasohoye mu nzu batari buze guhita bamenya neza ikibazo turagira ngo mu magambo avunaguye utubwire uduhere kuri cya kibazo wagize mu kazi wakoraga ukirukanwa mu buryo umuntu yavuga ko budasobanutse nk'uko wabivugaga ngira ngo uheraho ngaho ugeze kugeza ubwo usohoye mu nzu n'ibikoresho byawe bigasohoka murakoze ndi mu kazi naje kugira ikibazo umukoresha wanjye yihuza n'umugabo twabanaga ndetse twanaburanaga inzu noneho baza kutugabanya ariko harabaye urubanza rw'abunzi ngo barugire itegeko ariko mukuru ugira itegeko inzu yarirengeje agaciro ka miliyoni 40 nkibaza rero ko inzu ya miliyoni 40 abunzi bayifatira icyemezo izindi nkiko nazo zikagomeza kugenda zifatiraho ibyemezo bikanyubira ubwo rero barangije urubanza barimo kwitwaza yuko nyine iyo nzu nayitsindiwe ariko mu byukuri hari urubanza mu rukiko rwisumbuye rutugabanya noneho kugira ngo rero ibyo bintu byanjye bize gutwarwa yaje kwizuza n'uwo muyobozi wankoreshaga w'ikigo nderabuzima cya Busanza noneho biyujuje bajya kunkoreshereza amaraporo nyine bageze aho batanga uwo muyobozi w'ikigo nderabuzima atanga ripoti kwa minisitiri agendera ajya gukoresha dosiye ntarigeze nivuza bavuga ko nyine ngo mfite ngo bakoresheje raporo ngo yuko mfite uburwayi bwo mu mutwe bampekera uko cy'amezi atandatu gishize nsubiye mu kazi umuyobozi ashaka ko turwana ndabyanga barongera bampa ikindi cy'amezi abiri ngo nintegereze akanama k'abaganga icyo kiruhuko cyose cyaje kurangira ariko icyo nshimira nyakubahwa perezida wa repubulika yaramfashije cyane n'abanyamakuru baramfashije noneho ubwo ngubwo nyakubahwa perezida wa repubulika yaje kubimenya amaze kubimenya abasaba ko bansubiza mu kazi rwose nta gihe cyashize nta n'icyumweru cyashize ntasubiyemo ubwo ndashimira nyakubahwa perezida wa repubulika umenya ibibazo by'abaturage noneho akadufasha ndetse na n'umubavu TV nawe waramfashije cyane bikomeye kuko yabashije kugaragaza icyo kibazo nawe mfite mu kazi noneho rero ibyo bibazo byabayeho byo kunyita umurwayi nibyo byakomeze kugenda bikururuka bituma n'ibintu byanjye mbyamburwaho uburenganzira bajyanye mu murenge turagira ngo usobanurire abantu ibikoresho byawe byakuwe mu rugo gute kugeza ubwo bigeze ku murenge ibikoresho byanjye baje ngo kutugabanya iyo nzu umuntu ngo agire uruhande ababayemo n'undi agire urw'ababayemo kubera ko ku muvunyi bari barabaye ko barabonye ko habayemo amakosa bagira ngo nyine bayitugabanye barusubirishe mu rukiko rw'ikirenga batugabanye bakurikize cya cyemezo cy'urukiko rwisumbuye noneho rero birangiye ubwo ngubwo baraza haje abayobozi ba polisi mu rwego rw'akarere haza umugoronome w'umurenge ni nabo bari bahari bazana n'inkeragutabara arizo zasoraga ibintu mu nzu baje icyo bari bambwiye kuza gukora sicyo nabonye ahubwo barambwi nsotse nje kubareba bahamagaye bahise banshyiraho amapingu mukongera amapingu rero urumva nta bundi burenganzira nange ifite ibintu byanjye byose urumva ngiye banyicaje hariya ubundi batangira kujya mu nzu basohora ibintu bajugunya none icyamba baje kurusha ibindi byose ni ukuntu ibintu byanjye kuba bisohoraga mu nzu aho babishyiraga barunda mayibabo zazaga zigatwara ibizima cyane cyane nk'amasafuriya inkweto n'ibindi zikaza zigatwara ibizima zigashyiramo ibishaje mwahoze muri bari harimo ibikamambiri bishaje bipfuye n'amasafuriya yatobotse
mbese ibintu byose bishaje reba nka biriya bisego bimwe bazanye nyuma bibiri ntabwo nari mbifite sinzi iyo byavuye ibutsa abantu ibi byabaye ryari mu he mwaka ibi bintu byabaye mu kwezi kwa 9 gutse 13 kwa 2015 no ku rubanza rwaje gusubirwamo nubundi rusubirwamo yanzu yarayigurishije ayigurishije nge tugeze mu rukiko abaturage babisobanuye ntibabiha agaciro urukiko rwize ruha agaciro noneho bo bakajya ku ruhande rumwe muri make ntago ugeze badukiranura nk'abantu bari hagati y'abantu babifitanye ibibazo ahubwo bo birebeye ruhande rumwe babarirwa baha agaciro ariko kugeza ubu ngubu kuva mu muntu yumvishe ngo kuva mu 2015 ubu turi mu 2020 mu kwezi kwa gatatu iyo myaka yose hafi 5 ibikoresho byawe byari bikibitse muri ya container twabonye yo ku murenge wa Masaka mu byo kuri nge bamfunga bamfunganye nabyo nge baranyimura banjyana Gasabo niho nafungiye hariya ikabuga ibintu ndabisiga aho mfunguriwe nge nafungujwe na procureur général Muhumuza amaze kumenya ko byagenze yahise akora ko ashobora kugira ngo ankure muri gereza amaze kunkuramo yabahamagaye yahamagaye izo nzego zose z'ubuyobozi zitwa ko zari zihari bagufunze mu gihe kingana iki bamfunze ibyumweru bibiri njya kuburana rero nsanga ngo hari umuyobozi waze konsabira gufunga imyaka 4 ngo kugira ngo nzavemo byose bikemutse bavuga ko bidashoboka ko umuntu adasabira umuturage gufunga imyaka 4 kandi umuturage arengana uwo rero wabinsabiraga niwe wayiguze bwa mbere yakoraga mu rwego rwa polisi Komiseri Gasana ayimukura mu biganza mwereka ko iri mu kuburanwa. Uwo rero akomeje ngendaho akomeza antoteza ari nabwo yambwiye ko nubwo bayimukuye mu biganza ntazigira nyibona byiteka ryose. Nzarinda mpfa ntayibonye. Umaze gufungurwa ntago wakurikiranye ibikoresho byawe kugeza ubwo hashira imyaka yenda kuba 5 ibikoresho byawe utarabyakira ngo cyangwa utarabisubizwa wenda bikira ibizima cyane ko twabonye ibyinshi byangiritse. Mbere yaho gatoya ngifungiye ku murenge wa Masaka nabwo bakomeje babinyiba ibyo bikoresho umupolisi wahakoreraga w'umudamu arabwiye ati bari mu kwiba ibikoresho byira mudamu mwabasimwe by'ahantu mu bishyira baramwiyamye baramucecekesha uwo muyobozi wari warayiguze mbere yazanye urupapuro ambwira ngo ninsinyire ko ntazasubira kuri iriya nzu by'iteka ryose mubwira ko iyo nzu yamvuniye kandi yambabaje ndetse ko nayitakajeho byinshi ko ntazigera nyireka n'umunsi umwe ubwo rero urwo papuro nanze kurusinya Nyina mbira ko bazamfunga igihe kirekire nkazavamo numvise ndabyemera ubwo rero mfunguwe ngiyewe procureur général yantumyeho yambwiye ko ngomba kuza mu gitondo nahise njyayo kuri parike nkuru ngeze yaranyicaje abaza abayobozi bose bari muri icyo kibazo nta muyobozi n'umwemeraga ko afite ibyo bintu none harambira ati kora ko nundi bari bashakaga kukwirukanisha mu kazi wowe iturize usubire mu kazi ngiye kuvugana n'umuyobozi wa bakwishyura amafaranga yawe dore abandi barahembwe noneho iby'ibintu tukomeze tubikurikirane arambwira turana ko nta rwego narumwe rubyemera polisi yavugaga ko ari umurenge ukavuga ko ari polisi umurenge nawo kongera ukagaruka ukavuga ko ari akarere akareka kagaruka kati ni polisi bose bitana ba mwana urumva bavuze ko ngo Sedo ngo yaje kururangiza ariko Sedo ntiyarahari hari goronome w'umurenge abaturage baramuzi nta wundi muyobozi wari uhari usibye polisi na goronome w'umurenge abo nibo babiri bari bahari niwe wari uhagarariye umurenge abandi bose bavuga rero bo ku murenge bari bahari nta n'umwe wari uhari bivuze ngo ibikoresho byawe urwego wavuga ko rwabikuye mu rugo rwawe ni urwego rw'umurenge ni ukuvuga ngo ni urwego rw'umurenge kuko niba haraje goronome w'umurenge ntekereza ko yari ahagarariye umurenge wose ariko natekereza n'uburyo urubanza rurangizwa nkibaza ko goronome atarangiza urubanza ikindi gikurikiyeho cyatunguye abantu bose baranabibabaje abaturage ese mu mwanzuro w'urubanza uyu mudamu murangiriza urubanza ese ubundi handitsemo ko muzamutwara ibintu barababwira bati niba bitari murero ni mu biduhe tubibabikire bababwira ko mfite abana bari ku ishuri bakeneye kubaho bavana n'umuceri kuziko ye barawumena mu ngarane icyayi bagiha imbobo nanjye bwanjye barakinye imisi na kinywa nagiye nshonje cyane nibwo cyari kimara gushya barangije baravuga ngo ntabyo babaha ngo agasuzuguro kanjye wenda kashira nibwo bahise noneho bahita bavuga babazanye ukuntu nyine bigenda depesa ahita ahamagara egizegitifu w'umurenge arangije aramubwira ngo araje yohereza imodoka nibwo yohereje ifuso iri yitwara inka bayikuye ikabuga ifuso nawe urayireba iri yitwara inka ariko zipakira yagiye yuzuye no hejuru hari harimo ibishyimbo ibiro 40 hari harimo ibirayi 50 nibwo nari nkiva kubigura
umugabo ari babinkuriye kabuga arahari turaturanye nari mvuye guha muri amishopo imiceri utunga bagiye muri amishopo babiona ko nari mvuye guhahamo ariko biratangaje ko bagiye bashyiraho ikiro kimwe ngo bibiri nari ntunze abana 13 turagira ngo ubwire abantu muri icyo gihe cyose ntago wari uri mu nzu ibikoresho nta na kimwe wari ufite wari ubaye hute wabagaye nari mbayeho nabi cyane kuko hari n'abanyamakuru baje kubibabaza ariko gitifu yavuga ngo bazamfasha ngo bampe ubufasha ariko hagataho ngaho ntago yigeze nankurikirana ngo amenye ahondi abaturage b'ikanombe nibo bamampaga imyenda nararagaho hasi maze nari bwo bari bamaze kumpemba nkodesha inzu 75,000 nkajya ndaramo n'abana banjye ndetse bigeza aho uwo mugabo aza kungambanira ku muntu waho nari nkodesheje ahita yinsakamburiraho ni ukuvuga ngo narananyagirwaga noneho byongeye namaze amezi 3 nyagirwa inzu barimo kuyisubiramo bayubaka reka tugaruke kuri uyu munsi nkuko umukozi w'urwego rw'umuvunyi urimo rumaze iminsi ntagwabira Seraphine na Karake Afrique nawe ni umukozi w'urwego rw'umuvunyi bari baje ku murenge wa Masaka kugira ngo mu byukuri barebe ibikoresho byawe mbese wowe wabyakiriye ute byanshimishije nkurikije uko igihe nari maze mbyiruka inyuma aho ngeze hose haba ku karere ngo banditse ibaruwa ngo yuko nza gufata ibintu ngo sinaza kwifata ariko iyo baruwa jyewe bavugaga nta n'iyo nabonye ibyo byose we umurenge wari ubiziranyeho n'umuyobozi w'ikigo nderabuzima ko niba goronome yaraje yarazanye baruwa umuyobozi w'ikigo akayisinyaho akavuga ko nanze kuyisinya ntayibonye sinanamenye ko umuntu yageze nkabimenya nyuma yatashye urumva ko ari ibintu baba bari by'akagambane barimo ari politiki ikindi cya kabiri ntago numva ukuntu nari ndi mu karere ka Kicukiro ngakorera ndi umukozi wabo aribo banagombaga bakagombye ko baramfashije bagafatanya n'umurenge kugira ngo ibyo bintu bibone akarere kankoreshaga ntikanza niyo baruwa ngo namwe bati ngo tujye tujye kuguhesha ibintu byawe harimo abayobozi ikindi cya gatatu dufite inzego z'umutekano dufite nizo z'umudugudu zaho nakoreraga nta rwego na rumwe rw'ubuyobozi nigeze mbona rwaje ngo rumbwire uti ngo niyo gufata ibintu kandi bari bazi ko mbayeho araho nabaga araho nagiraga gute nakoreraga hose zari zihari dufite igihugu gifite umutekano pe ntago numva ukuntu umuntu amara imyaka ine n'igice ari mu gihugu afite yari afite umugabo afite abana bakuru biga universite abana badafite aho barara badafite uko babayeho ngo areke kubwira n'abana ngo abahe bya bintu bari bafite aho baba ibyo byose ibyo bintu babibona bari kubishyira aho abo bana bari ikindi gikurikiyeho ni gute urwego rw'umurenge nk'umurenge mubona ungana kuriya watse kuriya babuze ahantu barunda ibintu by'umuturage ngo babigirire sekirite batabironse mu gikotineri kuri ubu ngubu twahageze nk'uko twayibonye natwe n'amaso yacu twabonye ko mu byukuri harimo ibyangiritse nawe ukanavuga ko hari n'ibindi bitanditswe bitanabonetse kuri ubu ngubu kuri wewe wumva ikigiye gukurikiraho ari iki icyakurikiraho umurenge nutemera kundiha ibintu byanjye ni uwuhe murenge ari umurenge wa Masaka umurenge wa Masaka nutemera kubindiha ku bwumvikane nzaboneza inzira y'urukiko kandi mukoneza inzira y'urukiko nzasaba urukiko urubanza ruburanirwe aho ibintu byanjye byakuwe kuko abaturage bose baransuraga ndetse nari maze umwaka n'amezi 7 nyiba mirangaye inzugi barazikora bazijyanye ubwo rero niba umuturage yarandajije akarara ku izo matora ikindi cya kabiri umuturage akaba yaransuraga umunsi ku wundi tugasangira ibisorori naruriragamo bihari ntago numva ko uyu munsi bambwira ko nta kintu na kimwe mfite nta n'ikintu gihari amavarise yanjye mare zanjye buse sinambaraga nta mwenda wanjye n'umwe nabonye byaba bishoboka se ko nari mfite abana b'abakobwa imyenda yose uko yitwaye uwo mwana ntabe yari afite umwenda nanjye simbe narambaraga naba nari ntunzwe n'umwenda umwe n'abangambaraga wonyine ikindi nari mfitemo impapuro zagaragazaga ukuri kw'iriya nzu za orujinari bari barampaye abo twayiguze bari baramfashije mu buryo kugira ngo nzajye ku muvunyi nako nzajye gusubirishamo urubanza nzifite imbyerekane nazo barazinjyanye nuvuga ngo ni nazo zanatumye bantwara biriya bintu ni propaganda yakozwe rero y'umurenge n'abantu twaburanaga kugira ngo inzabure icyo ngaragaza mu rukiko harimo amadiplome yanjye harimo amadiplome y'umugabo harimo impapuro z'abana nagombye kujya kugura izindi nshya ku ishuri urumva ntakundiye kubigenza hari amantra 6,000 ariko narayatanze kugira ngo abana banjye bige bigaragare rero usibye no kuba barampimye by'ubwanjye bahimye abana banjye mbese bahimye umuryango wose muri rusange kuko nabayeho ubuzima bubi binampesha indi sura ntakagombye kuba naragize kwitwa umusazi
ngira ngo wenda tugarutse mbere gatoya ikibazo cyawe cyabanje kubaho cy'uburyo wari wahawe ikiruhuko kirekire cy'amezi atandatu mu buryo wavugaga ko burimo akarengane nyuma uza kugira amahirwe urafashwa uza gusubira mu kazi none kuri ubu ngubu wikurikije iki kibazo cy'ibikoresho byawe urumva ninde muntu wakwiyambaza ku buryo kibazo cyawe wavuga uti nizeye ko kizakemuka iki kibazo kikarangira kikava mu nzira ugakora akazi noneho ibibazo bitwavuga ngo byararangiye ibibazo bya Mukamasabo Emerita rwose mbabwiza ukuri nkurikije n'uko ni cyambere cyakemutse ikibazo cyambere cyakemutse cy'akazi nakiyambazanya kwa president wa Repubulika kuko niwe wenyine ufite ububasha n'ubushobozi bwo gutegeka abandi hiri ibintu kuko aho ngeze hose iyo mvuze umwasobanura turagira ngo tubwire umaze kubona uko ikibazo cyawe cya mbere cy'uburyo wari wahohotewe mu kazi wakoraga ubonye uburyo gihawe umurongo kigakemuka kugeza ubwo ushubijwe mu kazi kuri ubu ngubu iki ngiki cy'ibikoresho byawe ubona bimwe waburiyemo ibindi nabyo ukabona byarangiritse urumva ari nde wakwiyambaza ku buryo uvuga uti uyu muntu amfashije ikibazo cyanjye cyahabwa umurongo kigakemuka burundu nkurikije ukuntu naserereye cyane kuri ibi bibazo nge nta wundi muntu wakambaza atari perezida wa Repubulika ni kenshi naharaniye no kumubona ariko sinamubona bakamfunga bakangerageza ariko kugeza ubu nkoreshe mvuze ku rwego rw'itangazamakuru batumye hari ibyo yagiye abimenya kandi aramfasha ni ukuvuga ngo itangazamakuru ryabashije kubivuga nyakwa perezida wa Repubulika arabimenya abasha kundenganura kuri bimwe ariko ibyo ataramenya ibyo yamenye aramfashije ibyo ataramenya nabyo nishimiye ko umunsi yabimenya azamfasha bigakemuka kandi kindi nasabaga ko atani n'iki bintu gusa n'ikibazo cy'inzu yanjye naruhiye perezida wa Repubulika yaravuze ngo dukore twigire ndoha ndi umwana muto mfite abana nagombaga kureba atagira gubareberera nubaka inzu ngira ngo nzabone aho mbarerera nubaka inzu ngira ngo nzabone uko tubaho iyo nzu nayo banyambura nibwo buzima bwanjye ni nabwo buzima bw'abana banjye ese kugeza kuri ubu ngubu inzu wasohoyemo kugeza kuri ubu ngubu iri mu maboko yande ninde uyiba mu bu ngubu ngira ngo nagiye ku rwego rwa Minaroke Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu tuhageze ministre Kaboneka niwe wari ugihari niwe watubwiye yuko niwe wampaye abo tuzana ngo bari bashinzwe umujyi wa Kigali baraza babaza abaturage bamenya ukuri bagera ku murenge babaza impamvu bamfungiye ibintu ariko executive aruhari yari mushya amusobanurira ko atabizi ko ariko agiye kubikurikirana ariko muri byamwemereye yemereye abo ba Minaroke ntabyo yakoze yari yemeye n'ibiki yari yemeye yuko ngo agiye kumfasha ngo nkabona ahantu ho kuba ngo noneho ngo bakareba ukuntu banambonera ngo nibyo kuba nifashishije byo kuntunga uretse ikibazo cy'ibikoresho byawe ikinzu cyo waranyuzwe oya nanyurwa nte kandi hari urubanza rutugabanya hari n'urundi ruyinyamuza rutari mu gaciro k'iyo nzu bivuze ngo kugeza ubu ngubu ntago ibintu by'inzu birasobanuka ntabwo iby'inzu birasobanuka kuko imanza zose zabaye kuri uru rubanza rw'inzu bakomeza gukurikiza imyanzuro y'abunzi bavuga ko urubanza rwarangije gucibwa ko mu rubanza rw'abunzi rwabaye itegeko urubanza ngo rwibanze ngo rugira itegeko ngo ubwo ntacyo nari ndakubaza kandi hari urubanza rwatugabanyije abaturage baradukijijemo urukiko rwisumbuye nkaba nzi ko ngewe urubanza rwo mu rukiko rw'ibanze urw'abunzi rukuriwe n'urukiko rwisumbuye nkibaza impamvu urukiko rw'ikirenga umuvunyi yarusubirishijemo agaragaza akarengane urukiko rw'ikirenga rukongera kwandenganya kuri iki ngiki cy'inzu yawe yo kugeza ubu ngubu icyo wifuza ni iki cyangwa wasaba abayobozi runaka bashobora kugufasha njyewe icyo nasaba nyakubahwa perezida wa Repubulika ni uko bakurikiza icyemezo cy'abunzi b'urukiko rwisumbuye kuko ari rwo rwari rukuriye urwo twari twarabanje izikurikiye nazo bakareba niba koko zarashishojeje kuri izo manza zose zabaye ko ari eshatu noneho bakabona kuyitanga ikindi bazareba umuntu wagize uruhare runini kuri iyo nzu ni njye wakaga imyenda ni njye wari ufite akazi kampemba amafaranga menshi uwo mugabo nta kazi gakomeye yagiraga yakoraga ku ruganda rw'isukari bazajya kubaza yahembwaga yaranigaga nanamurihira ku buryo ubona ko uruhare runini narushyiraga ku mugabo kurushyira ku bana banjye ese kugeza ubu ngubu yaba abana bawe nawe mubahe ubu ngubu ubu aho bigereye
hari ikintu Imana yari yakoze nashimiramo na leta y'umwe n'ubwiyunge bw'abaturage bari badufashije umugabo yari yabonye misiyo abonamo amafaranga twongera kwa kahundi mwenda turongera tugura indi nzu ubu twaranayivuguruye ku buryo ubona ko rwose Imana nta kitakoze ngira ngo inshuti bakunzi b'Umubavu TV online nkuko twabageje iki kibazo cya Mukamasabo Emerita mwumvishe ko yishimira cyane ko ku buvugizi bw'Umubavu.com n'Umubavu TV online yishimira ko byabi byose yasubiye mu kazi ubu ngubu akaba ari mu kazi nubwo agifite ikibazo cy'ibikoresho bye ariko ngira ngo nacyo ngira ngo noneho atubwire ese waje kubona akazi ukora hehe ubu ngubu kugira ngo abantu bamenye neza koko waje kubona akazi nyuma ya bya bibazo byose wanyuzemo ubu nsigaye nkorera Inyarugunga kuri Centre de Santé narahageze pe ndishima numva ndaneze ko abakozi twumvikana nabonye ari abakozi beza twumvikana dukorana neza ariko nza kugira ikibazo kimwe cy'umukoresha nahasanze nasanze yumvikana n'uwaho nari mvuye ku buryo asa naho amukoresha ni ukuvuga ngo igihe cyose ahora nshakaho impamvu zagaragaza ko ndi mubi kugira ngo wa wundi bagaragaze ko yarenganye ahubwo ari igihe wari mubi gusa ngiye n'ubu ndakishimira ko abakozi bagenzi banjye tubanye neza noneho nkaba numva noneho ubu ntekanye kuri uwo mukoresha mushya ufite ubu ngubu uvuga uti agenda asa nk'ushaka kungendaho bitewe n'uko akorana n'umukoresha twahoranye aho ngaho ho ni icyo usaba inzego bireba kugira ngo ugire umutekano usesuye mu kazi ikintu nasabaga inzego z'ubuyobozi nuko bazaza mu kazi bagakora iperereza mu bakozi bakamenya imibereho yanjye uko mbanye nabo uko mbanye n'abarwayi nta murwayi tujyana ikibazo nta mukozi tujyana ikibazo gusa uwo muyobozi niwe ubona ko amfite ikibazo cyane ko rwose yageze nahambaza ngo ese inzu ntuye munyifite icyangombwa cyo kuyubaka bigaragare ko rero no mu buryo bashatse kwisenyamo ngira ngo nabo bifite mu ruhare turabashimiye cyane kuganira n'Umubavu TV online kandi mukomeze mwihangane uko ikibazo cya mbere cyakemutse kijyanye na cyo mwari mufite mu kazi turizera ko n'iki ngiki kibikoresho nacyo kizakemuka neza mukabaho neza murakoze nange ndabyishimiye nize ndashidikanya yuko ubuyobozi bwiza dufite buzamfasha kugira icyo ngeraho kandi n'undi muntu akora akazi agira ngo agire icyo ageraho akubaka agira ngo ayibemo agahagira ngo yambare nifuza ko rwose bamfasha nkabona ibikoresho byanjye byose nabuze cyane ko liste nakoze ntacyo nabeshyemo ntacyo nahimbyemo liste yose nashyize hariya ari y'ibintu nari ntunze mu rugo iwanjye nta kintu nigeze nongeramo uwaza nsanga ari cyo nongeremo wagerembuze muri iyo nzu yavuga ati iki kintu yarakibeshye kuko hari na saro nari mfite nagize nahagaritse gukoreramo kuko abana bayikoreragamo bari bagiye ku ishuri bari bamaze gutsinda biga university ubwo rero ngiye nasabaga rwose nyakubahwa perezida wa repubulika nk'umubyeyi ko yamfasha akamfasha akibuka ko nawe yabyaye abana bakeneye kubaho neza nanjye nkabaho neza n'abana banjye kandi n'ukuri n'igihugu nacyo kigatekana induru nk'iya buri munsi ya buri gihe ituma igihugu kiri umutekano ntago ari byiza ariko ko nzajya mpora mvuze induru ku bintu byakagombye gukemuka dufite n'abayobozi bakabikemuye murakoze cyane kandi mukomeze kwihangana bizakemuka murakoze cyane namwe z'imiti bamuhaga ubwo bavugaga ko arwaye mu mutwe Umubavu TV online Nsengimana Theoneste komeza uryoherwa n'ibiganiro tukugezaho gatanu kuri gatanu ntucike intege kora subscribe niba utarayikora nawe wayikoze turagushimiye cyane uri umuntu w'umugabo ukomeze ukwirakwiza ibi biganiro ahantu hatandukanye niba ufite kandi ikibazo cy'akarengane cyangwa ufite inkuru wumva wasangiza abakunzi b'Umubavu TV online reba aho ngaho muri description urabonamo nimero uyitwandikireho cyangwa email ihari wandike ubutumwa utumenyesha iyo nkuru iherereye tuzakugeraho mu gihe gito komeza mugira ibihe byiza cyane kandi muryoherwe n'ibiganiro tubategurira.